these people no fido. Fido, yarugu no mijire. Watu haizi muheji. Uti mega mura chari ho. Kuingombi tumbari jiho. Tinatwa marugo tinyata. Uru hiju muhigo watu hara kumeche. Tinango twa vivaji we. Oya nibi hebyanze kushira. Atu visa sirinima. Akiyo rusa kibiba ziji humi. Bamwe bataha abandi binjira none badutonesha iperu tukaririshwa kamugere. Mangome, nijiri muwe, badu sigi vyaha, ngotuwe mujago, kuru simuka, abagu chiri shaka, wajiri gumunu, uga hapa kato, uya karubanda, majaraje, wimangana handi, ni haruzura. Maria wanu na warategu. Ntwari zacu basize ubuzima kamba ry'ubutwari barari bambitse ubarusimbutse namwe ntimwibagirwe mpore mwibuka bahiriyemo nasongamane kagasuzuguro no kubarwa mwicaye. Muri kumapingu nacho muzira kubakiriyo nimba yuzuye tubasabire tubasegere nabakomeza namvura idahita abakiriyo mukomere turabaramutsa namvura idahita. Kizarwa mahoro abakiriyo muhumure kuko nahambura hidahita.
bayunuka mumure vito mihigo nawe yakuyemo mumure intwari bahati yahasize ubuzima mumure tuyane n'urugamba nawe yakuyemo mumure wacuze umurira niho yasigaye mumure ewe umushayidi niwadukurira cyane mumure akarasira turataramanye mumure madame ijyamu bwiza nawe turi kumwe mumure Juma Hasani we turi kumwe mumure Umari Rashidi ujya turi kumwe mumure Garatiyane yatwibagiwe mumure Esa bagina aduhumurize mumure Nanjye niri niho nakuriye mumure Nanjye niri niho nakuriye by'ubumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu tariki 12 z'ukwezi kwa munani umwaka ni 2023 tukaba twinjiye muri studio za radio umwe tukaba turi kumwe n'abatumirwa babiri tukaba dufite abatumirwa bavuye mu ishyaka rya RRM ariyo Rwanda Revolutionary Movement reka dutangirire ku munyamabanga mukuru wa RRM akaba ari we Strato Nahimana mwaba mutwumva ngo musuze abakunzi ba RRM musuze abakunzi ba Radio Umwe musuze abakunzi ndetse n'abakunzi ba PDL kubera ko dufatanyije mu mpuzamashyaka ya MRCD ndetse munasuze n'abanyarwanda bose muri rusange murakoze munyamakuru Francois mutuye mungu kuba mwaduhamagaye kugira ngo tuganire turabasuje kandi dusuje n'abanyarwanda bose bari buze kwitabira iki kiganiro n'abandi bose batari n'abanyarwanda bumva ikinyarwanda cyangwa bakurikirana ibiganiro byanyu nabo turabasuhuje murakoze murakoze cyane muri studio kandi turi kumwe na Eric Amani akaba ari komiseri mu bice bya Zambia, Malawi ndetse na Mozambique mwaba mutwumva ngo musuhuze abakunzi ba RRM abakunzi ba MSD ndetse musuhuze n'abakunzi ba Radio Umwe n'abanyarwanda bose muri rusange ya mbanje kugushimira wowe Francois mutuye mungu ubasha kwitanga ukaduha umwanya nk'uyu kandi nshimira na mugenzi wanjye dufatanyije inzira y'ubumwe urugamba tuba duharanira kugira ngo abanyarwanda tugire byinshi tubagezaho mba nawe ndamushuhuje Strato kandi ntirengagije inshuti z'abanyarwanda n'abanyarwanda muri rusange bari imbere mu gihugu no hanze y'igihugu mbifuriza amahoro n'umugisha muri aho murakomeye murakoze cyane nk'uko rero musanzwe mubizi mukaba muri kumwe mu studio nanjye mwagiteguye iki kiganiro kamugiye kugezwaho nanjye Francois mutuye mungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe
Banyarwandakazi, uyu munsi rwose Radio Ubumwe ukaba yifuje kugira ngo tuganire namwe mu bayobozi ba RRM, ishyaka rya RRM, kugira ngo batugire icyo batuganirizaho ku bijyanye n'ibibera mu gihugu, aho dufite impirimbanyi, zaba iza politike zifuza ko ibintu bihinduka, zaba impirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu zifuza ko igihugu cyagendera ku mategeko abereye bose, hatariho aho abo amategeko akoraho cyangwa abandi ugasanga bo rwose abakingira ikibaba. Akaba ariyo mpamvu twifuje kugira ngo tuze kuba turi kumwe n'abayobozi ba RRM, nkeka ko mu by'ukuri n'ishyaka rya RRM ryavutse kugira ngo rirebe uburyo ibintu byahinduka mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka dutangirire kuri ku munyamabanga mukuru wa RRM ariwe Bwana Straton Nahimana. Nagira ngo mbabaze, mu ishyaka rya RRM tumaze iminsi tubona ufite abantu benshi cyane barimo bafungiwe ibitekerezo byabo ibya politike, byaba bariya bose baharanira uburenganzira bwa muntu, cyane cyane nk'abanyamakuru tuzi bavugiraga abaturage, bavugiraga rubanda, bihutishije cyane babafunga. Tukaba twaragizemo rwose n'abishwe. Turabizi ko mu mezi ashize umunyamakuru wavugiraga rubanda William Ntwari yishwe. Turabizi ko umunyamakuru Nta Cyuma afunzwe, akaba akorerwa n'ihohoterwa muri gereza azira kuba yaravugiraga rubanda, avugira abo bose batagira uruvugiro. Tukaba tuzi abantu nka Batewo, tukaba tuzi abantu nka Bamusayidi, tukaba tuzi abantu nka Barashidi. Abo bose ni abantu batanga ibitekerezo byabo ku buryo igihugu cyakagombye kuba kiyobowe. Niki mwatubwira nk'umunyamabanga mukuru wa RRM ku ibi bibazo dukomeje kubona, aho buri muntu wese ugize icyo avuga kitagenda hariya mu gihugu, cyangwa se n'uwo wese ushaka kugira ngo avugire abo bose barengana ubona ko bamwibasira? Mu minsi yashize twazigize abantu nka Bakizito bishwe bazira ibitekerezo byabo, tufite abantu nka Bakarasira bafunzwe bazira ibitekerezo byabo, dufite abantu nka Bayidamange, Madame Damange, umudamu w'intwari cyane ufunzwe azira ibitekerezo byo gutabariza rubanda, tukagira Musizi nka Bahati, aba bose baburiwe irengero. Abo bose nabo tutavuze, turabizi neza ko iri sitari ndende. Niki mwabitubwiraho Bwana Straton Nahimana? Murakoze kuba mumpaye ijambo kugira ngo tugire icyo tuvuga ku karengane kari mu gihugu u Rwanda, aho usanga iyo umuntu agize icyo avuga kijyanye n'ibitekerezo bye agaya ibikorwa bibi byaba bikorwa na guverinoma bitemerera abantu kwishyira bakizana, usanga afashwe agahohoterwa. Twavuga nka Kizito Mihigo. Kizito Mihigo nta kosa wavuga ngo wamurega ryatumye ahohoterwa akanicwa. Yazize ibitekerezo bye by'uko yabonaga yuko leta iriho yo ku butegetsi idatuma abatavuga rumwe nayo nabo bagira icyo bavuga. Ugize icyo avuga cyose akaba yakwicwa cyangwa agahohoterwa nk'uko babigire Kizito Mihigo. Nk'uko wari ubivuze uti impirimbanyi za demokarasi zo muri Rwanda Revolution Movement RRM, nibyo bahaguruka bavuga bati sibo gusa n'abandi bari muri opozisiyo bavuga yuko leta yo mu Rwanda yakagombye kwemera opozisiyo nayo ikagira urubuga. Ntibyitwe yuko abari ku butegetsi ko aribo bumva gusa ko aribo bagomba kugira icyo bavuga. Icyo navuga gusa rero ku mpirimbanyi za demokarasi ziguma zigwa mu karengane cyane cyane abanyamakuru, navuga yuko kenshi abatafite kivugira, abanyamakuru badafite ubakurikirana, baragenda bakaborera mu gihome. Urabona nka Madamu Ingabire yarafunzwe azira ibitekerezo bye, ariko kubera habaye abamukurikirana hafi bakomeye, ibihugu byo hanze biravuga na opozisiyo iravuga, byatumye Ingabire afungwa. Nubwo agifungishijwe ijisho, afungiwe mu rugo rwe atemere kuvuga,
ikindi kandi navuga nka Paul Rusesabagina nawe bamutaye mu gihome bamuziza ukwidegembya kwe ariko kubera yakurikiranywe byageze igihe ararekurwa asubira no hanze arongera agaruka muri MLCD dufitanye dukorana hamwe dufitanye urugaga aragaruka tukomeza gukorana neza nk'umuvandimwe wacu wari wahohote abo gusa nari mvuze barekuwe nabo ubundi baba bafite kivugira abandi badafite kivugira barabo hasi batari nko mu rwego rwa Paul Rusesabagina usanga bari mu gihombe singiye kubasubira mu mazina babavuze bose abo bose se nibo tugenda tuvugira nabo tukavuga kuti uko Sankara yafunguwe uko Rusesabagina yafunguwe uko Ingabire yafunguwe nabandi nabandi niko nabandi bose bagomba gufungurwa kuko nakarengane bazira niho twebwe tuvuga ati impirimbaranye za demokarasi turavugira abo bose nibarekurwe bidegembye kuko kuvuga ngo bari muri FPR gusa nibo bagomba kuvuga ati abo ibyo Kagame ashaka nibyo bigomba gukorwa ibyo byose bigomba guhagarara hanyuma buri munyarwanda wese akishira kizana reka ne kurye komeza mvuga cyane mpe nabandi turi kumwe muri iki kiganiro kugira ngo basubize nimba hari byo ntasubije neza ubwo murankosora cyangwa mwongere mu bimbaze murakoze urakoze cyane reka tujye kuri Eri Amani Eric nk'urubyiruko Amani twarabonye umusore nka umusi akaba n'umusizi Bahati waburi birengero hari possibility z'uko yishwe kubera ku myaka ishize igihe gishize n'ikirekire cyane kuba wavuga ko afunzwe niyo yaba akinariho ubuzima yaba arimo nta wabo buzi ariko ubundi bavuga ko uyu muntu amaze amezi atandatu nta kanunu mu gihugu afatwa nk'uwapfuye uriya nawe ni umuntu wakunze kugira ibitekerezo byagaragaraga na bariya ba Kizito bose byari kimwe nkawe nk'urubyiruko ibi bintu ubivugaho iki ni icyo ushishikiriza urundi rubyiruko cyane cyane ko tubona ko mu by'ukuri bariya bagabo ba Kigali basa n'abibasiye urubyiruko twarabonye byabaye kuri ba Jay Polly bariya twarabona uko bazamukaga ariko abona ko badashaka ko urubyiruko rumenya amabi cyangwa uburyo ruyoboyemo cyane cyane ko tuzi ko abenshi baba nta mirimo bagira abenshi nta mahirwe yo kwiga babonye ari bo majority kubera cya kintu kirimo kimeze nka apartheid aho hari abana bo mu gatsiko biga mu mashuri meza bakoherezwa muri za Harvard muri Amerika hehe hose abandi bakigizo za nine aho barangiza udashobora no kuba umumotari niki wabivugaho Amani nk'urubyiruko mu buryo bwagutse nubwo nkeka ko nawe ukurikirana cyane ibijyanye na politiki ya hariya mu gihugu mu Rwanda urakoze cyane muvandimwe François Mutuyemungu ntekereza ko nkanjye nk'urubyiruko icyo nashishikariza urubyiruko bagenzi banjye icya mbere ni ukwikura mu gisa nk'aho ari igifungo cyangwa se igisa ko kwiyumvisha nk'urubyiruko kwishyiramo tukabyikuramo byanjye kuvuga ngo urubyiruko ngo ni u Rwanda rw'ejo kuko mu buzima busanzwe ntago ejo hajya hagera iba nkwemerera ikintu kuzaza kugifata ejo ejo ahora ari ejo ntago ejo hagera icyo nabwira urubyiruko bagenzi banjye ni ukumenya ngo igihe nk'iki akanya nk'aka nibwo urubyiruko tugomba gukora tutitaye ku iterabwoba dukorerwa nk'urubyiruko tutitwaye tutagize ubwoba kumva ngo nimvuga iki leta irandeba nabi kuko buya nk'urubyiruko niko dufite imbaraga umuntu ubwira urubyiruko ngo u Rwanda rw'ejo ni rwo rwacu u Rwanda rwacu ni u Rwanda tureba ubu uko iby'ejo biraba bibara abejo niyo mpamvu njyewe mbona izi neza
abantu nka ba Kizito bari urubyiruko batubereye inzira nziza yo kutwereka urubyiruko ibyo rukwiye gukora. Muri uriya mwana w'umusore waje gufatwa akaburirwa irengero, abo bose bari urubyiruko. Tutirengagize n'abandi ba nk'abahanzi nka ba Jay Paul bazize kumenya ukuri, bazize gushyira ukuri nko ahagaragara kugira ngo berekane uko u Rwanda ruteye, ariko bakabikora mu rwego rw'ibihangano. Niba nkatwe nk'abana b'Abanyarwanda b'urubyiruko, si ukuvuga ngo twese dufite impano zimwe, ariko nta muntu n'umwe waremwe adafite impano. Tugomba kumenya ngo impano ugomba kuyimenya iyo ufite, mu gihe wagiye ahagaragara ukamenya ngo ushoboye iki. Kuko iyo udashoboye kuvuga kuri radiyo cyangwa se kuri televiziyo, ariko byibuze washobora kwandika. Udashoboye kwandika, ufite ibindi wakora byibuze ibyo kwita gutera ingabo mu bitugu abandi nk'urubyiruko. Twigire, kuko ntekereza ko nitugomeza kubeshywa nk'urubyiruko n'imyaka 1000 ishobora kurangira tukarinda tuba abasaza, kandi nta kintu na kimwe tugiye tumarira igihugu cyacu. Abana turimo kubyara n'abo tuzabyara nabo bazasanga ya sisiteme ya leta iho ivuga ngo u Rwanda rw'ejo, twebwe turubyiruko na rw'ejo hazaza. Ejo hazaza ntihajya hagera. Niyo mpamvu ngo bagukangurira urubyiruko kumenya ngo uvuge icyo wumva gikwiye kuvurwa, ukore gikwiye gukorwa, kuko ntekereza ko mu gihe ibyo byose mu gihe byose nk'urubyiruko rumaze kwidesida kubikora, nta na kimwe tutageraho. N'ubu ngubu usanga ino leta y'agatsiko ya Paul Kagame iduhungeta. Iyo bavuze ngo barimo guhungeta abantu bakuru bafite kuhera mu myaka za 40, nanjye nk'urubyiruko ejo n'ejo bundi ni njyewe bazageraho. Barakubwira ngo nubona mugenzi wawe arimo kogosheshwa ibuye, tangira umutwe wawe utunganye, ushyiremo amazi, kuko igihe arimo kogosha mugenzi wawe niwe rihageraho. Ubona ikintu nabwira urubyiruko ni ukumenya ngo bacane ku maso, igihe kirageze cyo kugira icyo dukora, tugakora pe twivuye imbere n'inyuma. Kuko baravuga ngo hapfa uwavutse, kuko utaravutse ubundi ntabwo yapfa. Kandi ntekereza ko umuntu apfa kuko Imana iba yamugeneye igihe cyo gupfa. Nubwo baza bakaguhiga 100%, leta igakoresha kimwe cyose ifite mu bushobozi bwayo, Imana nyagasani itakuvuye imbere ntawagira icyagukoraho. Kubwo dukore twizeye, kandi ukore dushyizeho umuhate kugira ngo urwo Rwanda rw'ejo badusezeranye ahubwo rube u Rwanda rwacu rw'ubu ngubu mu rubyiruko. Mbaye mbashimiye, mbashimiye ijambo. Murakoze. Murakoze cyane Eric Yamani. Reka ngarukiye kuri Bwana Strato Nahimana. Mu mirongo migari abanyarwanda bakunda kumbaza cyane bati RRM turayikunda, ariko dukeneye kumenya ibyo iteganyiriza mu mirongo migari ya RRM. Dufite ikibazo gikomeye cyane cy'ubukene. Dufite abanyamakuru nka ba Cyuma na ba Theo, cyane cyane Cyuma. Ayo mu bantu bakomeje kugenda bagaragaza ko ubukene bwugarije abaturage, ari nabyo baje kumuziza ngo ashyira hanze agatsiko. Ariko tukaba twaje kubona ko mu byegeranyo byakozwe bikozwe na kariya agatsiko ubwako bwavuze ko ngo 4,600,000 ziri mu bukene bukabije. Ni ukuvuga ngo 4,600,000 muri 16,000,000, ni ukuvuga ko 1/3 cy'abanyarwanda bari mu bukene bukabije. Izo ni raporo zabo. Tukaza kugira mu kindi kibazo kijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge, aho babeshaga abaturage abanyarwanda ngo ubumwe n'ubwiyunge bugize hafi 96%. Ariko ejo tukaba twarabonye ikibazo cy'abakono kizamuwe hariya mu majyaruguru muri za Musanze, aho zari mu Muhengeri. Bakaba noneho twabonyeho minisitiri w'ubumwe n'ubwiyunge avuga ko ngo ubumwe n'ubwiyunge
butambamiwe n'ikibazo gikomeye cyane cy'udutsiko. Kandi iyo tuvuze udutsiko, ni ukuvuga ko abantu baba bibumbiye mu moko, bibumbiye mu turere bavukamo cyangwa mu madini bavukamo, ati biruzuye no mu Rwanda hose nubwo bitari ku gipimo kimwe. Nk'umuyobozi muri RRM, nk'abanyarwanda bavuga bati RRM ni iki rwose yaba iduhishiye, MSD ni iki yaba iduhishiye, cyane cyane ko bifuza ibisubizo, bifuza ejo hazaza heza, cyane cyane ko turimo kubona ko mu byo bari iriya leta ya Kigali yakomeje kugenda itera abantu ikinya, irangaza rubanda, ariko ukabona ko ubukene nta buhungira buracyo ukabusanga ku muryango. Nk'umuyobozi muri RRM ndetse na MRCD, ni iki mwabwira abanyarwanda ku migambi cyangwa imirongo migari ku kibazo cyugarije abanyarwanda, cyane cyane nk'ibyo twari tuvuze by'itekinika mu mibare, bakabeshya abanyarwanda ko bateye imbere, ariko bwacya mu gitondo bati miliyoni 2,600,000, kuba bemeye 2,600,000 biba bishatse no kuvuga ko ari n'esheshatu cyangwa 7, kandi kurebye ikibazo cy'ubukene kiri mu Rwanda, uretse bakeya bagashize bikubira ibya rubanda, abandi bose bari mu bukene bukabije cyane, aho mwarimu yabaye gakweto. Ni iki mwabitubwira aho bwana Strato? Urakoze kumbajije icyo kibazo kijyanye n'ubukene. Ubundi iyo urebye ubukene ntaho butaba, ubukene usanga buba hose ku isi, cyane cyane nk'ibi bihe turimo bijyanye n'intambara y'Uburusiya na Ukraine, usanga ibiciro bya peteroli byarazamutse ku isi, kandi ibiciro bya peteroli byazamutse usanga ahantu hose hagize ibibazo, kubera yuko intambara muri Ukraine n'Uburusiya bituma ni ibyo bita ibigori ni nabariya bakoresha imigati iriya fi imigati itava ngo igende ku isi hose bitewe nabiriya bibazo. Igitumye mvuga ibyo ngibyo bwambaza ati hari uratandukiriye, ariko ntabwo ntandukiriye, nshatse kukoreka yuko ntaho ibibazo bitaba by'iterambere biba. Ariko iyo igihugu gitangiye gukora ibintu byo gutekinika byerekana ko cyateye imbere, kandi nacyo kiri mu bihugu bitaratera imbere, ahaba ari ikibazo gikomeye. Aho ushaka kwibaza uti ni iki gituma bakora ibyo bintu byo gukora imibare y'ububeshyi? Igituma bakora imibare y'ububeshyi si ikindi, ni uko usanga ko FPR ifata amafaranga yose bagayashyira mu duce tumwe gusa tuba turimo abantu, aho bashaka kwerekana isi, ugasanga nka Kigali irakeye rwose, umuntu watembereye ugasanga Kigali irakeye, ariko ugasanga ni Kigali gusa isa neza, ariko ugiye mu bindi bice by'igihugu ugasanga abaturage barakennye, kubera usanga yuko leta ntabwo ibitayeho, ntabwo ibitayeho, iba yitaye gusa kuri ba bandi ahandi ngo hasa neza, bagomba kwerekana ko hateye neza. Ikindi kandi bazi ko leta ya FPR ntabwo yitaye ku Banyarwanda basanzwe, iba ifite abo yitayeho gusa bariya ngo hari ngo bavuye mu Bugande, bariya nyine bumva ko ngo ari bo ngo bana nyine bagomba gufashwa, bagomba kwiga, abandi ba rubandanya mwinshi ntabwo babitayeho. Ubwo rero kuvuga ngo baratekinika, batekinika kubera ubushake, kuko hari abo badashaka ku iterambere rigera kubera kugira ngo bakomeze bacinyize abantu. Warumba jeti rero RRM ni iki, niye migambi ifite yo gufasha yatuma igihugu kigenda neza? Icyo tuvuga ni uko RRM imigambi yayo ni ukwishyira ukizana. Kwishyira ukizana ni ukuhe? Ni uguha Abanyarwanda rugari, ukabareka ukabaha icyo twakwita freedom, ubwigenge. Ushobora kumbwira ati se nta bwigenge buhari? Ubwigenge burahari, ariko bwa bundi bukandamije. Ni ukuvuga ngo umuntu ntagomba guhinga ibi n'ibi n'ibi. Nimba ahinze nk'ibirayi, urazi ko ibyo bice bya ruguru bya Gisenyi bya Ruhengeri byari bice bikize cyane, byahingaga ibirayi, ugasanga abaturage bafite isoko, baragenda bakagurisha amafaranga avuyemo bakigaburira, bagateza imbere, bagasarura n'amasoko. Ariko ubu siko bimeze, usanga nimba wihingiye uturayi nta soko ufite. Isoko kugira ngo urifite isoko, nimba utenze ibirayi, FPR iraza ikafata ibyo birayi ikaguha igiciro ugomba kukigurishirizaho. Nta kintu bita kompetisiyo nka bimwe bita ngo ujyanye mu isoko ngo uvuge uti ibirayi byanjye narabihinze ni binini bisumba by'undi, igiciro cyanjye mbona nabihaniki bitewe n'uko bingana. Kuko kera ubundi wasangaga mbere nko mu gihe cya mbere FPR itaratangira gukandamiza abantu, wasangaga umuhinzi yahinze nk'ibijumba binini cyane
ugasanga nimba yarabihinze neza ibirayi nimba cyangwa ibishyimbo cyangwa ibigori cyangwa ibijumba wabigeza mu isoko by'ubwabyo bikiha igiciro bitewe n'uko bimeze, ariko ubu ngubu siko bimeze. FPR iraza ugasanga icinyije umuntu nimba yakagombye kwikuramo nka miliyoni zingahe bakakugabanyiriza igiciro bakabifata baribo bakajya kubyigurishiriza, ugasanga ubwo baragukandamishije barakugushije, ugasanga ushaka gukuramo andi mafaranga kugira ngo witeze imbere uzongere uhinge, ntabwo uzongera kubasha guhinga bagukandamije bagusubije inyuma nta n'ikintu ukuyemo cyo kwiteza imbere. Ubwo rero ni bya bindi nimba bacinyije abantu bakabasubiza hasi ntabwo bazajya kuvuga ngo aka karere karaguye, ahubwo bagenda bagakoresha amatekinika bakavuga ngo ibintu bimeze neza. Twebwe rero icyo tuvuga cyazaza duhindura ibintu ni ukongera gusubiza abaturage ububasha, ukwigenga. Nimba uhinze ugatwara ibintu mu soko igiciro ubwacyo kikishyira ku giciro kijyanye n'ibyo wahinze n'uko wabisaruye kandi n'uko bimeze, bya bintu byo gucinyiza abaturage ntubemereye kujya kugurisha mu masoko, ahubwo urabifata ukajya kubyigurishiriza ukabaha udufaranga twinshi nikize, ibyo ni bya bindi byo gukandamiza abaturage. Ikindi kandi nimba ahantu harahinzwe ugasanga ibintu ntibimeze neza, hagushyiraho ibintu byo kuvuga ngo aka karere gateye imbere kandi ubona karasubiye inyuma, vuga uko biri. Ahubwo nimba ubona ko ahantu hagize ikibazo ugende uhateze imbere, uha abaturage ubwigenge, unabafashe ubahe n'inguzanyo kugira ngo bahinge biteze imbere. Gukanda ibintu byo gutekinika byo bireze kugira ngo FPR yerekane neza, ikomeze icinyize abantu, ikomeze inavuge ati ngo u Rwanda ngo ruteye imbere, kugira ngo bakomeze babone inguzanyo n'imfashanyo ziva hanze babeshya ko ari igihugu cyateye imbere. Murakoze. Murakoze cyane. Reka ngaruke kuri Amani. Turabizi twese ko kugira ngo mu mpinduramatwara turabizi ko urubyiruko rugiramo uruhare, rugiramo uruhare kandi rugaragara. Tukaba dukomeje kubona ko mu by'ukuri urubyiruko rugenda rusa nk'aho rubuzwa amahirwe, kuko tubona ko mu gihugu cy'u Rwanda harimo ikintu kimeze nka bubatse apartheid niko tubyita, aho abana bo mu gatsiko bagezeho rwose bajya kwiga na segonderi muri Amerika, muri Canada n'i Burayi, n'abari bize mu Rwanda ugasanga biga mu mashuri meza nka za Green Hills, aho rwose bafite barimu b'ibitangaza, ariko abandi bana ba rubanda bakagenda babuzwa amahirwe yo kwiga. Ibyo biba bigaragara ko muri apartheid iyo ufashe igice kimwe ukakizamura cyane mu myigire cy'abantu bake, noneho abandi nka 95% ukabima amahirwe yo kwiga, bivuga ko mu myaka izaza abo bantu batazigira bagira amahirwe ku isoko ry'umurimo. Wahoze uvuga ngo FPR ikunda kubeshya Abanyarwanda ngo urubyiruko ngo nirwo Rwanda rw'ejo, ariko bazaba u Rwanda rw'ejo gute barabujijwe amahirwe yo kubona ireme ry'uburezi rihagije, cyane cyane ko abana biga ababyeyi babo bagurisha n'uturima, bakeka ko wenda nibarangiza ayo manivesite bazigira icyo bazabamarira nacyo bazagira icyo bimarira. Ariko muri za gahunda bakoze za FPR abana kwiga bishyuye amafaranga menshi cyane biriye bakimara banarangiza ntibabone n'akazi, aribyo bigaragara ko mu by'ukuri usanga hari igice kimwe cy'Abanyarwanda kigenda gitinda kikeneshwa na sisiteme, mu gihe hari abandi bo baba biga mu buryo buri komfortable rwose banishyurirwa byose aribo baba bana bo mu gatsiko. Nkawe nk'urubyiruko wa Mani, iki kibazo wowe ukibona gute? Urakoze cyane mvandi. Mu kibazo ntekereza ko tugiye kujya muri detaye ya buri kimwe cyose tukavuga akantu ku kandi, ushobora no kubivuga n'icyumweru cyangwa ibyumweru udahagarara, ariko bitewe n'igihe tuba dufite reka tubivuge mu magambo make. Mu bindi bimwe bakunda kuvuga ngo duce mu mayange. Mu by'ukuri igihugu cy'u Rwanda edikasiyo yayo kandi nabwo nayo njyewe nk'urubyiruko wavukiye mu Rwanda nkahakurira, nubwo wenda nagize amahirwe wenda yo kwiga hanze y'igihugu na mahirwe nabyo mbishimira Imana, ariko hari ikintu tuwa kuvugaho nk'urubyiruko, urubyiruko rwi
bariya bana b'abanyarwanda twita ko ari abana b'abanyarwanda ba rubanda nyamwinshi, ariko batifashije mu rwego rwo hejuru cyangwa se badafatanya na guverinoma iriho kwikubira imitungo y'abanyarwanda, nabwo ireme rya edikasiyo nabyo ni ikibazo. N'ugize amahirwe akabona ayo manota yo kujya kwiga, bashyizeho ikintu ko kugira ngo urubyiruko batwice mu mutwe. Abanyarwanda bumvuga kwica urubyiruko mu mutwe si ukuvuga ngo bagufashe baragukubita, ariko nanone mu buzima turimo bw'ubu ngubu ikinyejana turimo ubu, umuntu nakohereza kwiga akakohereza kwiga muri nayini, simva ko nayini mu bihugu bimeze neza ishobora kuba nayini ihari ariko ikaba ifite edikasiyo nziza nk'iy'umwana wiga ibundi no mu mashuri asanzwe ya za segonderi. Ibyo ntitugire ntitubifateho ikibazo kinini cyane, ariko noneho ikibazo aho kiri ni he mu gihugu cyacu cy'u Rwanda? Ni uko umwana wa nayini uyigamo akarangiza ushobora no kumuha kwandika izina akaryandika bimugoye, ariko wamubwira kukwandikira ibaruwa kandi ko ngo yararangije. Kuko ubwo mvuga nayini, nayini ntekereza ko tuyishyire mu yindi sansi, ni umuntu uri nko mu urangiza wa gatatu segonderi yaba tubifata nk'ibya kera izo za nayini. Ariko ushobora gutangara ufashe nk'umuntu wakubwiye ko yarangije nayini ukamubwira ati nyandikira imyirondoro uyikurikize uhereye kuri papa wawe urenda uyirangiza yose ndebe uko ubyandika. Ndababwiza ukuri banyarwanda mwakumirwa, abana barimo kurangiza muri za nayini urubyiruko, kuko nanjye ndacyari urubyiruko, iyo mvuze urubyiruko simba nikuyemo kuko nanjye ndimo, ariko ntabwo ndi muri iyo mibare y'abantu barimo bishwe mu mutwe na n'ubu bakicwa mu mutwe ku ngoma ya Kagame. Biratangaje cyane. Singuciye mu ijambo kiri aho hantu n'abariya biga muri za universite za UERK ndetse n'iz'Ibutare ziri aho universite zose, mu makuru twagiye tubona mu kudefanda teze zabo baba barafasheho, twabonye ko ibitabo byandikirwa n'abariya bantu bari muri za mageragere bari abanyururu bafunzwe ni ibiraka kuri bariya bacungagereza, twabonye ko abanyeshuri ba universitaire mu kurangiza bajya kwandikisha ibitabo byabo muri gereza, ari nabyo bikwereka ko bari abantu bafungiwe muri gereza bamwe babyazwamo umusaruro n'abariya bayoboye amagereza, aho niba aba universitaire bajya kwandikisha ibitabo muri gereza bivuga ko abanyabwenge bose bafunze. Ibyo uvuga ni ukuri, kuko reka wenda nyikomereje aho narindi nafatira ku bantu barangiza segonderi na universite mu gihugu cy'u Rwanda, navuga ko simbasuzuguye kuko bamwe ni abavandimwe banjye abandi ni inshuti deja ni abanyarwanda nkanjye, ariko nabo simbavuze nabi nawo aho bari barabizi no ku mutima bashobora kumunwa kwanga kubivuga ariko ku mutima baba babifite. Edikasiyo ubushobozi bw'ubumenyi bafite ntabwo kubera iki leta iriho kuko yashatse kwikanyiza guhora ku butegetsi na n'ubu bakaba batarabona umuntu wasimbura Kagame, reka wenda mbikotinga uko nguko. Kubera iki? Kuko abari kumusimbura bose bari barishwe Habyarimana, barahunze abandi barishwe abandi barafunze, abize mu gihe cye bose ni inka, reka nkoreshe iryo jambo kuko umuntu ayoboye imyaka. Eric, reka tubumvikane neza, ntabwo ari bose kuko no mu gihugu hari amashuri y'indatwa, hari amashuri meza yigamo abo bana babo, ku buryo hari n'amashuri wigeze kumva nkuru yahoze ari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi, hari ishuri numvishije ngo rya IT ibintu bijyanye na computer science mu gukora amakode yashatse gutwaramo umwana, ngo ntabwo ushobora gupfa gutwaramo umwana uri umuntu ubonetse, barabimujije aranabifungirwa, baranamwirukana anabifungirwa, bikwereka ko mu by'ukuri
hari amashuri agenewe rubanda giseseka cyangwa abantu groupe runaka, ariko bariya abana bo mu gatsiko bafite amashuri yabo ari kuri standard yayo muri Amerika n'i Burayi. Ya ntago iyo nkoresheje ijambo ngo hafi hose ni inka, ntago mvuze ko abanyarwanda ari inka, wenda batabifata nabi. Reka iryo jambo ndisobanure mu buryo bunyomoye. Bimeze gutya muvandimwe Faranswa, nimba uri umwana w'umunyarwanda ukiga universite ukayirangiza utabasha kwandika iletere igusabira akazi, tuvuge ngo umubare munini mu gihugu cy'u Rwanda niko bate, kuko nanone iyo tuvuze amashuri y'indatwa bayigamo turabazi baba barobanuwe baba bazwi ni abana bande. Hari umwana w'umunyarwanda uwo twita rubanda rwo hasi wiga muri iryo shuri? None ari byandi tuvuga ngo umubare mutoya kuyobora umubare munini, igihe cyose bihora bibyara ikibazo. Impamvu ni iyi: iyo ushatse gufata umubare munini ugashaka bose kubahindura kari zeru, ariko witeguye ko mu gihe cy'amatora ari buzakoresha kuguha 98%, ni uko ubuzi icyo wabubatsemo. Icyo wubakamo ni iki? Icya mbere, uba wabishe mu bwonko bitewe n'ubumenyi uba warabahaye. Icya kabiri, ububakamo ubwoba kubumvisha ko badashoboye, kuko impamvu mvuze uko iba umukuru w'igihugu ashobora kujya kuri televiziyo y'igihugu cyangwa kuri televiziyo mpuzamahanga cyangwa kuri radiyo mpuzamahanga akavuga ngo impamvu abaturage bakingiriye icyizere kugira ngo mbayobore ni uko igihugu kitari cyagira undi wo kukiyobora. None muvandimwe Faranswa mutuye Mungu, umuperezida umaze imyaka wenda 28 cyangwa 30, tekereza umuntu uba waravutse mu gihe cye, icyo gihe umuntu aba afite imyaka ingahe? 28 cyangwa 30, siko bimeze? Nuko none akaba ayoboye icyo gihe urwo rubyiruko rwose rwavutse mu gihe cye kugereza ubu ngubu, akaba nta muntu yabona wamusimbura. Ubwo ushaka kumbwira dikasi y'icyo gihe ukite gute? Banyarwanda namwe munyumve mu bushyemi mu nyurabwenge, namwe mwihe igisubizo. None mwaka kwiha igisubizo nibwo muzamenya igihugu cy'u Rwanda uko giteye. Ariko noneho nkanjye nk'umwe nk'abaharanira kwishyira kwizana no muri mu mpuzamashyaka ya MLCD nkaba ndi umwe wa RLM, navuga ngo u Rwanda dushaka nk'urubyiruko nuru, nkanjye ndimo kubivuga nk'urubyiruko. U Rwanda dushaka nk'urubyiruko ni ukuvuga ngo aho umunyarwanda haba akagera kumva ko wiga ukiga ukabona edikasiyo ihwanye n'iyundi ya umwana w'umukire ya umukire cyangwa se bitaba ibyo, tugagacira abana b'abanyarwanda biga imbere mu gihugu. Ibyo ndabivuga nko mu gihe nk'ubuyobozi buriho bwavuyeho hariho ubuyobozi bwacu, kuko icyo duharanira ni ukuvuga ngo tuzagira ubuyobozi bwiza buzabera abaturage. Ibyo ntabanga ririmo iba uri muri opozisiyo kandi ukabuzi ko icyo uharanira ari ukuri, ubwo kuvuga n'icyo uzakorera abo bana nka RLM cyangwa se MLC cyangwa n'andi mashyaka yose ari gukorera mu buhungiro harimo na guverinoma ya Padiri Ndahimana. Tuba twifuza ko ari hahandi uvuga ngo iba habonetse umudepite, umudepite yamamaze mu ntara avukamo, abo se ko namwe wenda hari byo byinshi twirengagiza. Wowe urafata umuntu uvuye Cyangugu ukamuyobora kuyobora umujyi wa Kigali, ugafata uvuye Butare ukamuheza kuyobora Gisenyi, azamenya ububare bw'abanyagisenyi gute? Kuko ntaba bazi, ni urugero ntanga. Ariko byibuze u Rwanda twifuza ni uko rugomba kuvuga ngo byandi byo kuvuga ngo ishyaka rirobanura umuntu rigendere mu jugunyano runaka abaturage batamwitore, ibyo ni byo dushaka guca. Kuko impamvu ya bintu bibaho kuriya hakabaho abayobozi batatowe n'abaturage ahubwo batowe n'ishyaka riri ku butegetsi, ibyo bintu nibyo bimunga igihugu bikica igihugu bigatuma abantu babaho wagira ngo ni abakoloni b'abantu runaka.
nkanjye nk'umwe uri mu mpuzamashyaka. Ibyo sinabyemera ko bibaho, kandi ntekereza ko na bagenzi banjye bose turimo gusenyera umugozi umwe, aricyo cyifuzo cyabo, kuvuga ngo u Rwanda ruzaba u Rwanda aho umuturage ari ugira amahitamo avuga ati ntoya umuntu runaka kuko muzi inzu uko yabyirutse uko yakuze inzi imiyoborere ye inzi kombura inshobora kumwirukira none se n'urugero ni nk'urugero namvuka muri Gitarama njyewe urangira nyuma yo kuyobora Kibuye ikiwe nta muntu nzi nabo abaturage ntabwo bazigera banyumvamo n'umunsi n'umwe kuko nta n'uzatinyuka kuza kunyegera ngo agire icyo yansaba ariko ntorewe hahandi muri Gitarama navutse abaturage baba banyiyumvamo bakavuga ati nihubwo uriya ni umuntu wacu twabuze n'umunyu dushobora kumujya kumutakambira nk'umuyobozi kandi nanjye mba narakuriye hariya naraha inzi ubuzima bwabo inzi icyo bakeneye kurusha ibindi byose ariko urafata umuntu burya tujye tuvuga ngo igihugu cy'u Rwanda cyishwe na sisiteme iyoboye kuko ntabwo wafata umuntu ngo umunome umwohereze kuyobora abantu nk'aho ayobora amatungo kuko abanyarwanda turajijutse ariko bagerageza kudusiba ibitekerezo byacu mu mutwe icyo bita kuturoga kuroga umuntu ntabwo ngo ufate bwa burozi bajya bavuga bwandanyumiza ngo ube umuntu apfe hari ukuroga kwinshi w'umuntu edikasida idahwitse nabyo ni ukuroga mu mutwe muri aparitade niko bigenda mu mutwe abana ubima nk'abanyarwanda nk'urubyiruko rw'abanyarwanda ntikiri aho ngaho muri aparitade niko bigenda abaturage ubicisha ubukene ukabima edikasiyo kugira ngo bahere inyuma imyaka ya FPR imaze hafi 30 icyo bishatse kuvuga ni ukuvuga ko hari igice cy'abanyarwanda cyahejejwe inyuma ku buryo mu myaka 30 yindi ikurikira noneho kizarushaho gutindara nk'uko Kabera yavuze ati turabizi ko urubyiruko rwacu rwafashe amasomo twaruhaye ni ba bana babo nyine b'intoranye biga mu mashuri meza bajyanwa mu mashuri meza bakajyana mu Burayi muri za Harvard hose yarabivuze nawe kabare bati dufite confidence ko rwose baza taking over donc bazadusimbura bazadukorera mu ngata nta kibazo gihuye kibayeho kuko babizi neza ko system bashyizemo ya education hari igice cy'abanyarwanda cyasigaye inyuma ku buryo nta na competition izabamo ndumva ibyo biba bishatse bashakaga kwerekeza nk'urubyiruko icyo nababwira turabwirwa ariko ntitwumva tukeneye kumva kuko ibyo kabare bavuga byinshi biba bica amarenga ibyo bamu gukora njyewe navuga ngo yaba habagaho ikintu bita debate ya opposition nk'urubyiruko akaduhamagara bagahamagara n'urubyiruko rwikokore mu Rwanda rushyigikiye guverinoma iriho tugakora debate njyewe bakanyereka inyungu babona mu byo bakora nkababaza icyo bagezeho cyangwa se ibyo bumva ko bababwira ko ari ukuri ko mfite ibibazo byinshi byo kubabaza ariko nabwo ndabizi ko nta kintu bansubiza nta na kimwe kuko turabizi uko babayeho ubwo rero ntekereza ko igihe kigeze nk'urubyiruko tukamenya ko ibyo gukomeza tubeshywa ngo u Rwanda rw'ejo biki n'ibiki u Rwanda rw'ejo tururekera mu basaza nabo baduhe u Rwanda rwacu ubu turuyobore n'abanyarwanda aho bari hose bumve ko nkatwe nk'abarwanashyaka cyangwa se abantu duharanira kwishyira kwizana dufite opozisiyo hanze batugirire icyizere byibuze tubereke ko igihugu cy'abanyarwanda ari icyabo bose atari igihugu cy'abantu runaka cyangwa se cy'agatsiko runaka tubereke ko hari abanyarwanda hanze aha bagifite ubumuntu muri bo kugira ngo tubashe kubaka igihugu cyacu ekonomi umuvandimwe ndayivuzeho uburyo kiyapfuwe ariko burya ekonomi y'igihugu cy'u Rwanda nubwo wenda hajemo zino ntambara z'Uburusiya na Ukraine ntabwo ibaye kuri iki gihe cy'izi ntambara yatangiye na mbere hose kubera iki kuko inyungu z'abanyarwanda icyo abanyarwanda baharanira bijya mu mifuka y'abantu bake ntibigire icyo bigirira akamaro abaturage ngo bazamure bya biturage na ibiturage bya kure kugira nabyo bigire icyo bigeraho nicyo kibazo dufite na n'ubu kuko wenda twavuga ngo ubu byabaye wazi ibintu byabaye bibi kurushaho aho intambara yabereye koko
ariko kuva imbere hose niko byari bimeze ariko ngiye nasaba urubyiruko ngo bacane ku maso bareke gukomeza gukinishwa nk'iturufu kuko twebwe turi imari twebwe turi urubyiruko turacyari imari y'igihugu cy'u Rwanda tugomba guharanira kwishyira kwizana kandi tukabohoza nabo na bariya kumva ko bari bashoboye nabo tukabavugira bagafungurwa kugira ngo twubake igihugu dushyire amaboko hamwe kubaka igihugu mu buryo bukwiriye atari ukuvuga ngo turekera agatsiko runaka kayobora igihugu igihugu cyacu bamaze kugita mu manga ntekereza ko igihe hari iki abanyarwanda urubyiruko ndabasaba muze dushyire hamwe kandi mugirire icyizere MRCD na RRM n'abandi bose bumva ko bashaka gusenyera umugozi umwe ndi umwe muri abo mvuze ariko ntibagiwe na guverinoma ya Padiri Ndahimana kuko hari byinshi tubona koko ishobora kugezaho abanyarwanda baje tugashyira hamwe tugasenyera umugozi umwe hari byinshi twageraho kandi na bino byo kugenda hari akagurupi runaka usanga agashaka kwiyoberanya muri twe ariko kari ku ruhande rwa guverinoma y'u Rwanda bazaza gutesha abantu umutwe bibereye mu buhungiro twewe turi impunzi twarababaye turabizi ubuzima tubamo niyo mpamvu igihe kigeze tuvuga ngo dukore tutikoresheje tugiye dutahe mu rwacu murakoze reka ngaruke kwa Gana Strato ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane mwino minsi twabonye ikibazo cy'abakono gisa n'icyazamuye ibindi bibazo byinshi cyane bikomeye kandi nkeka ko na RRM ishobora kuba ifitemo umurongo mugari yaba RRM yaba ari MRCD ndetse RRM iba no muri RBB muri ba bubatsi b'ibiraro nkeka ko RRM ifite mirongo migari ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge aho leta yakomeje kugenda ibeshya abanyarwanda ko ari 96 ariko ikibazo cy'abakono cyaje kwerekana ko bwa bumwe n'ubwiyunge nta buhari kubera ko abantu bibereye mu magurupe aho gutanga utuzi bikorwa mu buryo bw'imiryango cyangwa by'ubwoko ibyo byose biri ku karubanda aho gutanga amasoko ya leta bihabwa imiryango imwe abantu bamwe byumvikana bo mu gatsiko nkaba mvuga ngo Gana Strato nk'umuyobozi muri RRM umuyobozi no muri MRCD RRM yaba ifite gahunda ki imirongo migari yayo ku kijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge cyane cyane ko tubona ko ibyo FPR yarabeshye abanyarwanda ko ngo yubakiye cyangwa yubatse ubumwe n'ubwiyunge ariko muri 2023 bikaba byose bisandaye noneho ari igaruka ivuga ngo ubumwe n'ubwiyunge bwarapfuye abantu babona akazi kubera ubwoko babona akazi kubera kana ka mama kandi ibi byose bikaba byarazamuwe n'iki kibazo cy'abakono cyo mu majyaruguru mwabitubwiraho iki Bwana Strato ko icyo ari ikibazo kandi nkeka ko gishobora gihangayikishije narare mu nyirizina murakoze kuba mumbajije ku kibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge ubundi RRM ntabwo ari ishyaka rikora ku bwaryo byonyine kuko RRM isobanukiwe yuko iyo abantu batishyize hamwe nta kintu bageraho niyo mpamvu RRM ibarizwa muri MRCD ikongera ukayisanga no mu bishyize hamwe abo twita abubatsi b'ibiraro naho ukayisangamo n'abandi bose bishyize hamwe bashaka gukorera hamwe RRM yifuza gukorera hamwe n'abandi ntabwo yifuza gukora ku giti cyayo kuko abishyize hamwe ngo n'ubundi Imana irabasanga ni umugani w'ikinyarwanda ikindi kandi RRM ishishikariza n'andi mashyaka yose kuba yakwegerana agakorera hamwe cyane cyane atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'agacinyizo bwa FPR warumbaje rero ati ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge kimeze gute mu Rwanda utanze urugero ku bibera mu majyaruguru aho mu gakono ubundi
leta FPR ntago ishobora kwemera ko abantu bishyira hamwe ntarubwo inabishaka kubera yuko ntabwo yarara ku butegetsi abanyarwanda babashije kwishyira hamwe akaba ari ikintu kitoroshye cyane ko bundi abantu bishyira hamwe ko iyo leta ya FPR yumvise ko abantu bishyize hamwe bagiye gukora hamwe ihita igira ubwoba yumva ko itarara kuko yubakiye ku kinyoma yubakiye ku bubeshyi no ku gacinyizo no kutemera ko abantu bishyira bakizana wabireho karuvuga ku banyamakuru bose bafunzwe n'abandi bose impirimbanyi za demokarasi nkaba idamange ingabire we urazi ko nubwo avuga ngo baramufunguye ari mu gacinyizo asa nk'ufungiye mu rugo Kizito Mihigo barishe abo bose ni abantu baharaniraga abo bose mvuze bishwe n'abandi banyamakuru benshi bafunzwe ni abantu bose baharaniraga ko abanyarwanda bamenye ukuri bagerageza kuvugira abanyarwanda bababwira yuko bagomba kwishyira hamwe bakarwanya agacinyizo ubigerageje wese uzaho yisanga navuga urugero Paul Rusesabagina nawe ibyo yabiguyemo azira yuko gusa muri MLCD no ikorera hamwe na RRM ikorera no mu biraro byabashaka ko abanyarwanda bishyira hamwe muzi byabaye kuri Paul Rusesabagina aho yashimutwaga akagenda agafungwa azira yuko gusa nawe yari mu baharanira ko abanyarwanda bakwishyira hamwe bakarwanya leta y'agacinyizo cyangwa bakishyira hamwe baharanira ubwiyunge bwabo kuko nta muntu n'umwe waremewe kuba wenyine yategeka ngo abandi bose bacinyizwe ubwo rero ikibazo cy'ubwiyunge ni ikintu kitoroshye aricyo duharanira tugenda tubigeraho buke buke nk'uko nabivuze hari bamwe batari bake turimo turakorera hamwe kandi n'abandi twifuza gukorera hamwe nabo ibyo ni ibintu bisanzwe bizwi ikibazo cy'ubwiyunge rero n'ubumwe ni ikibazo kitoroshye ugeze mu gihugu usanga yuko agatsiko ka FPR karwanira gusa kwihaza kakihaza mu buryo bwo kucama abanyarwanda ibice ugasanga abavuye hanaha ngo abavuye mu Bugande nibo bagomba kurya nibo bagomba kwiga nibo bagomba gutera imbere nibo bagomba gufashwa nibo bagomba kubona akazi abandi bose nabo kwicara hasi icara hasi nkuyobore ugize icyavuze ni ubuhiri ni kurara muri kasho terorisme gutera abantu ubwoba icyo kibazo uvuze rero ni ikibazo gikomeye gihangayikishije FPR abantu bose bishyize hamwe bakavuga bati nguyu umuyobozi wacu cyangwa uyu ni umwami wacu atari Kagame uvuzwe ibyo byose rwose nuko Kagame yabyivugiye ntumenye ikigukubise nkuko yabyivugiye ntumenye ikigukubise yutishwe urarigiswa cyangwa ukicwa cyangwa ukanigwa cyangwa ugahimbirwa ibyaha ibyo byose ni ibintu bisanzwe bizwi ariko twebwe nk'uko nabivuze turimo turabigerageza kandi tumaze kwishyira hamwe n'abatari bake ndibaza ko tuzabigeraho haba ari abanyamuryango bacu bari mu gihugu n'abari hanze icyo kintu nicyo dushimikiye yuko abantu bagomba kwishyira hamwe kuko nta n'umwe ushobora kwifasha ibintu byose urakoze koze cyane ndabona mu binota twari twihaye dusa n'abegera ku musozo nkaba ngira ngo ntangirane na Amani musaba gufata ijambo ryo gusoza agira ubutumwa bwiharira asigira urubyiruko cyane cyane ko tuzi ko impinduka izo arizo zose urubyiruko ari rwo rwakagombye kugiramo uruhare runini cyane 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 ko ibiba byangirika kenshi na kenshi biba bisigaza inyuma urubyiruko ejo hazaza habo hakaba hitwa na sisiteme ibirimo cyane cyane kandi ko tubizi ko leta ya FPR yo ibikora ibishaka kubera ko abana babo bo babatwariye hanze gufata ireme ry'uburezi kugira ngo igihe bazagaruka baje kubasimbura bazasange nta competition cyangwa nta piganwa rihari kubera ko ireme ry'uburezi bo bazaba bafite nabo n'abigiye mu Rwanda biba bigaragara ko nta kugipima ku munzani ntabo baba bahuriye Amani ijambo ni ryanyu mu gusoza mugira ubutumwa bwihariye musigira urubyiruko urakoze cyane muvandimwe byinshi twabivuze
ariko tutirengagije ko nkuko natangiye mvuga ko dushobora no kuvuga n'ibyumweru bibiri bigashira tutararangiza ubutumwa nagenera urubyiruko ni ukumenya icyo bari cyo icyo bifuza kugeraho kuko nuba uri urubyiruko ukaba uri mu myaka 18 bakaba ugi utekereza ko ukiri umwana ntacyo wakora ni ukwibeshya nanone nyumba ufite imyaka 25 kugeza muri 38 ukaba nta ruhare nk'urubyiruko wagira rugaragara mu mpinduramatwara ya demokarasi yo kuvanga abanyarwanda bishyire bizane uracyari inyuma nk'urubyiruko nabahamagara rero nk'urubyiruko ndi umwe muri mwe kumenya icyo mukeneye kumenya ko ubukene turimo ibibazo turimo bitewe no kurebera duhora dutekereza ko ejo hazaza rubyiruko bavandimwe bagenzi banjye ejo hazaza ntihajya hagera turwanire ku abayobozi b'uyu munsi duharanire kuvuga ko tuvugisha ukuri dushize amanga tutitaye kuvuga ngo nuvuga ntago uramenye ikigukubise kuko uyu munsi barakubwira ngo umwanzi wawe aragucira akobo ariko nyagasani Imana yaturemye iraducira kanzu ntekereza ko tugenda tubibona uko ibintu bigenda bihinduka nk'urubyiruko batekereza ko bazakora FPR yavuyeho hoya mureke gutanga akazi ku bandi mwewe mwiryamiye birakwiye ko urubyiruko ari twebwe ba mbere dushobora kuzana impinduka mu gihugu cy'u Rwanda kuko turabizi neza hari inkoni FPR ikubitisha bakuru bacu n'ababyeyi bacu nkatwe nk'urubyiruko twakubitwa mu yindi nzira ariko ntitwakubitishwa iyo nkoni kandi nitudakora ababyeyi bacu bazakubitwa izo nkoni abandi barazikubiswe izo nkoni natwe zizatugeraho mu bundi buryo ndabasaba kandi mbinginze kumenya icyo muri cyo kugira ngo mwumve ko u Rwanda igihugu cy'u Rwanda twese tugifitemo umurage igihugu cy'u Rwanda nicyo cyacu waba uri imbere mu gihugu yaba uri hanze y'igihugu rubyiruko kwirinde gushukwa na leta iriho kuko nayo umunsi umwe izavaho ngo twishore mu magambo adafite icyo yatumarira mu magambo atatwunga kuko leta iriho ntiyifuza ko tumenya icyo turi cyo ahubwo leta iriho iharanira kudutatanya no kumva ko tudahuje ariko nk'abanyarwanda nk'urubyiruko ibiduhuje ni byinshi ururimi tuvuga uburyo dusa kuko uri umunyarwanda aho wajya hose mu gihugu cyose wajyamo utanavuze umuntu arakureba akakubwira ati wowe uri umunyarwanda bitewe n'uko Imana yatubumbye n'icyo abandi bano mu bihugu batubonamo ibyo byonyine ni bimwe mu biduhuje twirinde ibidutandukana ibidutandukanya nk'abanyarwanda nk'urubyiruko turebe ibyaduhuza ari nabyo byinshi kandi turege gukomeza kubeshywa na leta iriho ivuga ngo iba njyewe Amani mvuze ngo ndi umwanzi w'igihugu abo baba babivuze ntabwo bagikunda kundusha ahubwo ni uko baba barambujije amahirwe yo kuba natanga ibitekerezo byanjye mo imbere mu gihugu kuko turabibona nk'urubyiruko bagerageje kubitanga aho bashyizwe ariko ibyo ntabwo byaduma ducika intege impamvu bariya bagenda ni ukubera iki ni uko tubareka bagakora bonye nk'urubyiruko duhagurukiye icyarimwe
ntabwo ibyo bakora abagenzi bacu bagurutse umwe umwe turareba nka mwebwe mubazi kundusha muri mu gihugu imbere bari Ndakeka Eric mu arimo magereza urubyiruko bagenzi we tuvuge byibuze ukuri kwabo nabo kugaragare byibuze umunsi umwe bave muri biriya bihome leta iriho ibashyiramo rubyiruko ndabasaba ko twacira umugozi umwe tukirinda bamwe mu rubyiruko byandika mu bibi bya FPR no kutaba ntabwo kubavuga harimo uwitwa Gasuku Gasuku yerekana uburere aho yakuriye abamureze ariko nabyo nkagaya leta iriho ya FPR yemera ko umuntu uriya akoresha amagambo nk'ariya nubwo umuntu yaba ashaka gucinya inkoro hari amagambo nk'umuntu warezwe udashobora gukoresha kuko umuntu yakoresha amagambo nk'ariya nawe afite umubyeyi wamubyaye ntekereza ko igihugu kikarebera icyo gihugu nacyo kiba gifite ikibazo kinini cyane nk'icyo nawe afite uwo mvuga ni Gasuku nk'urubyiruko narusaba kureka kwijandika mu bintu nk'ibyo kuko ibyo Gasuku akora ubu nk'urubyiruko ejo n'ejo bundi bizamugiraho ingaruka kuko FPR ntabwo izaho rituye nk'umusaza kandi nawe ndabizi ko nanyuka umutsima kakuryohera uyu munsi ejo kakakunika nibyo Gasuku arimo gukora na FPR rubyiruko mutivanga mu bibi nka biriya amagambo nk'aya akoresha abantu isoni utatinyuka no kuvugira kuri media utatinyuka no kuvugira imbere y'ababyeyi cyangwa se n'umuntu uwo ari we wese ufite mu mutwe hakomeye ndasaba abanyarwanda bose ko bashyira hamwe tugasenyera umugozi umwe urubyiruko abagabo abasaza abadamu abakecuru n'inkumi kuko u Rwanda twifuza nka RM cyangwa MLCD ni u Rwanda rushyira hamwe bahuriza ibitekerezo hamwe bagasenya umugozi umwe tukishakamo ibisubizo aho kugira ngo ibibazo dufite bibe byinshi kurusha ibisubizo abanyarwanda turabizi ko dushoboye mu mutwe turahafite gukora turabizi ahubwo tubure uko twakora kuko ibyo dukoze leta irushaho kubidutwara kugira ngo buzuze imifuka yabo babone no gukoresha abantu nka bariya batagize babona uburere bukwiye nka Gasuku kugira ngo baharabike isura y'abanyarwanda murakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi nifuza ko ubu butumwa muzabubyaza akamaro kandi mutibagirwa no kujya mukurikirana radiyo ubumwe ngo mujye mukoraho na subscribe kuko igihe cyose radiyo ubumwe ibereyeho kunywa yabahuza kujya tube ikintu kimwe nk'abana b'abanyarwanda murakoze cyane Francois mutuye mu murakoze cyane Bwana Strato ngirango rwose nk'umwe mu bayobozi ba RM ugira ijambo ryo gusoza ugira icyo ubutumwa bwihariye usigira abanyarwanda turabizi bugarijwe n'ubukene bwinshi turabizi hari intambara barimo binjiramo barimo mu gihugu cya Congo ibi byose ni ibibazo biri ni ibibazo byiyongera ku mitwe y'abanyarwanda iyo atari ubukene yaba ari intambara iyo atari intambara aba ari ibindi bibazo byose biri mu gihugu nkaba ngira ngo ugire ubutumwa bwihariye mwasigira bariya bayobozi ba Kigali ndetse mugira n'ubutumwa bwihariye musigira n'aba bose bari mu mpinduramatwara cyane cyane kandi tunazirikana aba bakomorede bacu baba ari abaguye ku rugamba abo tuba tuvuga ba Kizito tuba tuvuga abantu nka ba Jay Paul tuba tuvuga n'abandi bose ba Rwigara bose bazize Kiringi mashine bari aba Rwabukamba bose bazize Kiringi mashine bari aba Gashagaza bazize Kiringi mashine abo bose liste ni ndende cyane ijambo ni ryanyu Bwana Strato. Murakoze cyane kuba mumpaye ijambo ryo kugira icyo navuga mbere y'uko ikiganiro tugifunga cyangwa mugihagarika cyangwa tukirangira
ubutegetsi ijambo nabwira cyangwa inama naha bari ku butegetsi nuko nababwira yuko ntagahora gahanze ntabwo ucinyiza abantu kugera igihe nakwita ubuziraherezo icya mbere nababwira nuko bakagombye kureka abanyarwanda bakishyira bakizana gusa ibyo ngibyo nubwo mbibabwira nzi ko badashobora kubikora ni nk'uko wasaba umuntu uri ku butegetsi ngo vaho nanjye ngeho ibyo bintu ntabwo ashobora kubikwemerera cyane cyane ngiye ubutumwa mfite bukomeye nubwo naho abanyarwanda bakinyijwe cyangwa n'abari mu mashyaka atavuga rumwe na leta nababwira yuko igitumye ubutegetsi bw'agacinyizo bwa Paul Kagame bukomeje kubacinyiza nuko nabo bicinyiza ushobora kumbaza ati bicinyiza gute kwicinyiza ni uko muba muzi ko mwese umuntu ari kubahiga cyangwa atabifuriza ineza namwe muri muri opozisiyo ugasanga ntimuvuga rumwe vuga rumwe si ukuvuga ngo mugomba kwicara ngo mukumvikana ibintu ijana ku ijana byo ntibishoboka icyo mvuga ni uko ni mwe muri muri opozisiyo amashyaka ari muri opozisiyo yakagombye kumva yuko agomba ubwayo kwiga ikintu cya demokarasi cyo kumva yuko nimba hari ibintu bitabahuza bitabagira abanzi ahubwo bakagombye kubiganiraho bagashaka icyatuma nabo ubwabo biga ikintu cyo kwishyira ukizana kugira ngo bumve ukuntu uburyo bakwishyira hamwe bakareba icyateza igihugu cyabo imbere ibibatanya byo ntibizabura ariko si byo byagombye gutuma badashyira ingingo nyamukuru imbere icyatuma abanyarwanda batera imbere icyo nshaka kuvuga nk'urugero RRM yishyize hamwe na PDL bahurira mu cyo bita MRCD barongera avuga ati gusasa twagarukira bari no mu biraro bari no gushaka abandi baganira icyo mvuga nge ni ugusaba yuko abantu bakwishyira hamwe bagaharanira ukwishyira ukizana kwabo kuko nimba abantu batishyize hamwe ngo bige impamvu ituma bacinyijwe bige impamvu ituma ubwabo badashobora kuganira ngo bajye hamwe none nibamara kujya hamwe babwire ishyaka riri ku butegetsi uti icara hasi tuganire turatugabane ni mwanga bimeneke atari uko nta kintu kizima kizatuma bagera imbere nimba abantu kuko leta iri ku butegetsi yo ishimishwa n'uko abantu bayirwanya batumvikana nayo igakora ibishoboka byose kugira ngo ntibabe bakumvikana cyangwa ngo hagire ikintu na kimwe baganira ngo bashyire hamwe ibyo byo ni ibisanzwe birazwi icyo nsaba abanyarwanda ni uko ubwabo bagomba guhaguruka bagaharanira uburenganzira bwabo bo batabanje kuryana hagati ubwabo ko nibaryana hagati ubwabo ishyaka riri ku butegetsi naryo rizabacinyiza kandi ntirizigera ribaha n'agahengwe kugira ngo bagire icyo bageraho numva ko ari ryo jambo ryanjye rya nyuma natanga murakoze murakoze cyane bwana Strato nk'uko bisanzwe rero nanjye ntabwo narangiza ikiganiro nta kintu mvuzeho banyarwanda banyarwandakazi igihugu cyacu kiri mu bihe bikomeye cyane aho bisaba ko buri munyarwanda wese yakagombye kumenya ko bimureba kuko kugumya kwigira aba n'ibindeba ari byo bigumya guha rugari bariya bo mu gatsiko bo nta kindi barwana nacyo ni ugusunika iminsi kugira ngo bakomezemo aparitayide yabo kandi kuko ni mu gihe ibyo FPR itabakoreye mu myaka 30 ishize ntabwo bazabibakorera mu myaka 29 ishize ntabwo bazabibakorera uyu munsi akaba ari bo mvuga ngo ni ahacu nk'abanyarwanda kumenya ko uburenganzira buharanirwa kandi ko ibi byose ari byaba ari iterabwoba byaba ari ukwikanyiza ko ibyiza by'igihugu byagombye kugabanywa byagombye gusaranganywa mu banyarwanda bose hatabayeho agatsiko k'abantu bakeya bagenda bakikubira ibyiza by'igihugu bakikubira avantaje sosiyo zose byaba mu mashuri byaba mu butunzi byaba mu kwishyura ukizana ibyo byose tubona yuko mu by'ukuri hubatswe akantu k'agatsiko gato cyane ubundi abandi bose bakajya hanze
ya ku gatsiko aho yicira isazi mu maso. Ibi byose nkabavuga ko hatabayeho ubushake bw'abanyarwanda, abanyarwanda bazahinduka abacakara, baranze guhinduka abacakara mu gihugu cyabo, ariko batagize igikorwa bazaba abacakara, babyara abacakara, nabo bazabyara bazabyara abacakara. Ko ariyo mpamvu mvuga ngo iki gihe ni icyacu cy'uko tugomba kumenya ko amaraso ya Kizito taviriye ubusa. Umubabaro ba mushahidi barimo, umubabaro ba Karasira barimo, umubabaro ba Idamange barimo, umubabaro ba Cyuma na Batebo barimo, atari iby'ubusa, ahubwo yakagombye kutwuha imbaraga zo kugumya gukora cyane no kugumya kurwanira ukishyura ukizana, kubera ko tubizi uko bizagenda kose. Amaherezo y'inzira ni mu nzu, kandi Kagame na FPR nyakunda kubivuga ngo ni ikibazo cy'igihe. Ibi byose tuzi uko tuzabigeraho, ari na mpamvu nkunze kuvuga ngo Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose bagumya kwivurugutamo. Nk'uko bisanzwe rero, reka nongere nshimire mu izina rya Radio Umwe Gana Strato Nahimana, akaba ari umunyamabanga mukuru wa Araremo, ndetse nongere nshimire Amanerike, akaba ari umukomiseri uhagarariye Araremo mu bice bya Malawi, Zambia na Mozambique. Nanjye nk'uko musanzwe mubizi, akaba ari Francois Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Ubumwe, n'abatari babizi nkaba ndi na Visi Perezida wa RRM. Murakoze rero ibiganiro bya Radio Ubumwe na Kadashira, naho ubutaha. Yemwe intwari zacu
basize ubuzima ikamba ry'ubutwari barari bambitse ubarusimbutse namwe ntimwibagirwe muhore mwibuka bahiriyemo naso nk'amane n'agasuzuguro wo kubarwa mwicaye muri ku mapingu ntacyo muzira kubakiriyo n'imva yuzuye tubasabire tubasengere n'abakomeza imvura idahita abakiriyo mukomere turabaramutsa imvura idahita iwabo urukundo isoko y'urukumbuzi rudashira abariyo baratuza kandi munya ndayo umuriro ahubwo abariyo barababazwa muri iyo mva ay'abazima izarwa mahoro abagiri wa muhumure kuko nta mvura idahita muhumure agiye wiriya muntwari wabaye umugabo muhumure vito mihigo nawe yaguyemo muhumure intwari bahati yahasize ubuzima muhumure Diane Rugamba nawe yaguyemo muhumure wacuze umuri yasigaye muhumure ewo mushayidi niwadukurira cyane muhumure akarasira turataramanye muhumure madame yamubwiza nawe turi muhumure Juma Hasani we turi kumwe muhumure Mari Rashidi ya turi kumwe muhumure Garatiyane ya twibagiwe sabagina aduhumurize muhumure nanjye ndiri niho nakuriye muhumure nanjye ndiri niho nakuriye Thank you.